Mama, aha iwezao urabara bombihimba ko uri kushangwa rusha kongo tashoroma just uri kwera barabisoma inama banza nizi mugati ko muka mugato muka den muzo kugira ngo kongo kashima mama nimwe nimwe mukuri yeti ngaho story yanyu nimukuri yeti ngaho story yanyu kugira ngo atware haki I'm not sure if you're going to be able to do it.